amakuru ni meza eh meza neza meza neza ariko abona nca mu maso nubwa mbere nkubonye muri zikarisi nashobora ko byatari ubwa mbere mbonye ndi kubibona kabisa kubona ari ahantu nshobora kuba narakubonye nuse wari utambutse nicari ha hari no kunsuza kweri ninjiye guhaha ni utaga bari bantu njye hirya aho ngaho kuri sante sawa sawa Ari kumisozi yerade anezeranwe n'umukiza watsinze imibabaro yanjye nzabayo pasiteri muraho neza murashima imana kamera cyane murashima imana pasiteri twari duherukanye ntabwo twari duherukanye umeze utese ndaho ndashima imana by'iki gihe Erega mujye muhimbaza Imana. Imana niyo guhimbazwa ibihe byose cyane n'ubwo twe Imana Imana. Buriya nange nzirikanye imirimo y'Imana ku buzima bwacu. Bituma nongera nkayizamurira amaboko. Azo icyubahiro n'icyuteka n'ukuri. Ntabwo njye mbitekerezaho cyane kubera ko umuntu ahana kunyuze pasiteri Impanda ahantu hose n'ubutumwa bw'Imana. Pasiteri Impanda buriya se baramvuga cyane. Bajya bakuvuga abantu benshi aho hirya aho ngaho musengeranya mbumba kuko ari njye ngiye nkaza no kubasura. Njye nyasanga rimwe mwayoboye muri gahunda. Ujya uza no mu masengesho. Amasengesho njye nyazamo ariko nyazamo gake yo kurabiza imba naturutse kure. Naturutse kure biragoye kuza amasengesho kenshi gashoboka. Ariko buriya iyo tubonye abana b'urubyiruko nkamwe bavuga bati reka twegere Imana tumenye Kristo tumukunde tumukorere ako kantu uvuze nibyo biranagoye muri iyi minsi kubona urubyiruko ntabwo turi kwirukira mu bintu by'Imana cyane turi kwirukira mu bintu by'isi cyane kuko nabyita n'irari ry'isi si ko nabyita ibyifuzo byacu biri kugendera harya sha nturiwo kwa Filipo sha Filipo yari ibyahe Filipo yari ibyahe rwose Filipo ni we datubyahe abantu baragenda bagasa ukagira ngo ni ifoto buriya nabanje gukurura nkajya ntekereza nkunda no kuza ahangaha nkunda kuza ahangaha surugana nkunda gutunga nkunda kuza rwose ariko kubera amasengesho nyine ntakunze kubuha ariko nkunda kwawe naho Filipo musaza arashaje ariko yagiye yabaye intwari tujya tuvuga ngo yo tuzagira urubyiruko rukura nkatwe rudusimbura ruje inyuma hari igihugu cyazarushaho kuba kizima n'itorero rikaba rizima yego byaba bifite abayobozi beza buriya nawe ariko uzaze muri korari buriya uzi ukuntu Filipo yakundaga kuririmba afite n'akagitari n'ubashaje abikora ajya yicara ati buriya ajya akunda kuririmba indirimbo z'Imana agashyiramo iza kera za zine z'abasaza ba kera za kera ukajya kubona ukuntu aricaze rwose umirya akayirya neza ko katiyo wo muzeti njye buriya kubera ko rero nkunda kwivugiriza ipendo ipendo niyo mpamvu ubona ndamya nka kuriya mpiyenda wasangaga mpimbaza ngo abari ko misozi yera de hanezeranwe n'umukiza atsinze imibabaro ndirimo ndikunda cyane kuko imeze itanga ubutumwa nanjye nzabayo nawe uzabeye tuzabeye twose no kuri kumwe amen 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 ahubwo mbona nyine kunda cyane imana iguhe umugisha pe kuri kwimara nawe kandi nuko rero nari mbagendereye imana iguhe umugisha sinababwiye ko ndi buze ntabwo nari nababamenyesheje kuko nagerageje guhamagara Verite umuhungu wanyu byishimo ndamubura kuri telefone sinzi ikibazo cye wamushakaga none ndamushaka amaze igihe kinini mushaka Verite ahubwo naramubuze Verite ari muri rwose arahari wabwo waburiya yanyumvisha wanabona apo singuriye tebuka hano mwene wanyu ari kugushaka aho nindera ubuse urifuza kumbonara cyane mu bantu udakeneye kubona ariko ibyo bintu ariko jya usuhuzanya mu buryo bukwiye yego ndi urubyiruko ndabizi kuramo n'ibyo bintu by'imishumu wasize narakubwiye ngo ngende nshaka kuba umusitari umukuru w'umusitari ariko nagusobanuye kuri ikintu kitari amahoro y'iyi urumva dufitanye amahoro rero ukamubwiza kuri pasta hari ikibazo se gihari oya ntacyo
uroye nta kibazo gihari sibyo rwose kuko oya sigaye mbona ugira utuntu ntazaru duki nanti mpamvu ntari bubyite kibazo nuko ubucyamaze kugera mu biganza byawe Rwibutso Murenzi yes amakuru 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 ni meza meze gute si fresh miss nyinshi nanone tubonye nyinshi ariko nondi kubona aguza ga telefone kameze neza kabisa cha warahe abyo waruzi warahe byo warahe sawura bimenye na amakisi sha ubu ngunge ndi kwigenda gutya arana suite byanye ni giye masenge sha nanye banaje ko meditanga mo gakeya medite bikize Eh banje gufatanya na gapoza anga nibera kuri internete nk'ibisanzwe. Arivi. Cyangwa ugiye eh? Ha handi no bundi. Eh? E kari ko kubaze yutso. Ubona kazi kanjye ari umukobwa gusa. Cyabunise nange yo byagutware. Byagutware cyubundi giye. Sikora ibyo nabonye wagize nta intero shaho. Hari cyuhombas? Hapi nacyo. Acyo bigutwaye se? Cyo nacyo ko. Ariko na nubwo nawe ngiye ni giye mu masengesho ngiye gufata ibitabo byanjye aho warusi. Ko niho nanyo abisize ni giye mu masengesho. No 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 wowe no bi. Eh. Ari ni cyaya. Ngoro kiso giye ko. Uretse uretse uretse. Ubu ni byanjye bya ngo by'amafaranga by'iterambere. Oya nyine. Gahunda zanjye urabizi. Ni bya bindi by'ifaranga buri munsi. Si wa mukobwa ale umeze nkushaje ale narufite toto areke toto umva muremure ngaho ye nyine mubonye njye ari gutambuka sibyo ukihushye muneza wa matama ibyo amafaranga biba bikuvuyemo akose banzwe haru burya ndakugarukiye haru umwana ubona akaguhahamura ale we aratambutse gutya ambwira ko agiye guhaha ariko Buriyo yuje. Niwe ndimo nitekereza. Ariko humura ntagara uwawe. Ibaz nundi mbonye. Arewe. Amanutse gutya. Oyi tuva mu mafaranga, uramanuka uramanuka uramanuka, bitekereza uramanura, uragabanya. Uhita ujya mu bintu by'urukundo. Murereka nkubwire. Nawe umubonye none. Ariko shamu. Uretse ko atabona kwemera. Arewe. Umubonye. Ntago yarutwanje. Afite ugira ngo ni bwa bakobwa bugenda gutyo ngo nyesabwo nabwite akashagenda wowe gabanye wowe ndakuzi wigize gafaranga anga amafaranga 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 ibintu birarutana ari we nemeye none utangiye kugira ubwenge buraje yankura mu byanjye uriya we aha reka nkwihorere we ubu nicyo kikwicaje yaba yaratambutse gutya none se natagaruka hari indi nzira icaho yacamo se agiye guhanga na ndicara kutu twatsi nanjye agaruke niyo batangiye kurwara mu mutwe nawe ndi kukubonamo uru rwanda rufite abakobwa burya she ariko banza atari uri kuvuga banza hari undi muntu wamize akujyamo neza akaba ari uri kukuvugira nakubwiye ngo nawe watsindwa murenzi nawe watsi umva ko nta mutima w'abakobwa yambara neza wagiraga ubikujemo gute ko ari warambwiye ngo watingura wanangura wanangura ngo njye nta rukundo ntacyo nyine reka nkwereke ukuntu bigenda ukabiza ngo ni malaria sha ura ni umukobwa pe aha se kunseka mwana wanze gusenga ngo ugiye mu mafaranga none uvuye mu mafaranga ugiye mu bakobwa uyirirwa unyurira ngo bla bla ngo nagiye gusenga ngo abakobwa
kindi cyo kibazo cyawe rero nawe wamiye ibyawe mwana oya ntago nje ndya nivanga mu bitandeba ariko sa singubwire ibyo mbonye so mwana ntago nzikari wowe sawu igendere kandi igendere ndagusenga nare komeza wirwari rurembe neza aha ndahabera ndahabera ntuzo sha komeza urembe neza ndahaba nange mwana ariko Are you going to go to the house? Yes, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I am the Muslim. Kukubu njie kubiku na maze kubiku na tuje kubigani lao teko nukabijenza aliko kujira manyanga ulikumuko hadarara hamge ahasiga ye bambugiri vivasu wasanga wala nibi kujira mkongu wa kukuri ni hivu kwa uhamnya kuna umuta ajira tulaishuti kufala vizu kwa wala kura nye tulaishuti midyango ilahuza na mashuti sibjo mungu wa ikabu shura jira aliko nibari chinu chimge na maze kumenya mkongu wa Je vous rabis comme un condamné. C'est bien. Naka, tu le dis comme James Wanye, tu es général Simne, Naka Jerimin, la rime, le même jambon, habit corrupt, et vous bifouguez Michel Hans. Ariko. Voyons, bro, Ariko. Fitumushinga. Ese ni wa Justin ni uko cyane rwose. Yego. Ati Justin fitumushinga. Ndavuga ati kagira imana nuko iko imana imyaka tugeze mu nyo gukeye imishinga. Uko ni igihugu niko kibivuga. Ati ntacyo bitwaje. Yambwire. Ati ngo ashaka gukora umushinga. Yego, ati ngiye gukora ubucuruzi. Ubucuruzi buhese arambwa ati nzaba gusobanura neza namaze kubitangira. Kuko ubu sindabitangira. Uracuruza? Harajya muri byinshi uracuruza oya wabera wari wegera ucuruza urumva ikibazo umushinga nari mfite nawe urabuze kuva cyagenda kwatsa amafaranga tebe ko nasohora indirimbo none yese kibazo kirimo ibyo ngivyo se yashaka gusohora indirimbo ako giye yambwiye ubucuruzi oya wa none se ahari waba warigeze wumva n'umuntu wakoze ibintu byo gu zo gukora indirimbo atabanje kubitekerezaho hari ikintu wakoze wijya kure wikwirutse kandi korohereza ahubwo ubundi se wabera waririmbiye usibye ubushize numvaga ngo nshaka kuzaba umuhanzi no kwishuri bura nararirembaga papa kuririmba byo ukabona ngahe kuririmba byo ni shuti yanjye ndabizi byarabiza bikora cyane sibyo niyaza no kumbwira ko kuririmba je n'ai pas besoin de dire que vous êtes ok. Vous voulez dire pas, c'est tout. Avec qui vous êtes chez nous, je vous trouve à travers Diego Fort. Wait. On va récompenser. D'accord, je suis pour le coup. Aram Beauty, je suis aussi bien. Je suis un farang. Je suis un agenda bibintu byateye mu rubyiruko nawe urabizi hazigeze ibintu byacu umbwire ko yagiye mu ndaya oya inda ya papa inda yazo ntago ari zagiyemo ahubwo yagiye kuyakina aba se bindire ko mbibwira wabimubwiye nyine yakoresheje iki ngiri kintu wakoresheje amafaranga yakoresheje iki nabwira niba ukize uri inshuti yanjye naga kwe kubicishwe ku Rwanda be yajyanye mu rusimbi yagiye gukina urusimbi bimwe by'amakarita bakina bakaya yakinye yambiye kari betting wakinye iki urusimbi gashaka ko yagiye gutega ku bya by'amakipe byateye cyane twariganye twagiririmbanye no muri Sunday school
Witwa nde? Nitwa Anita. Aha. Na hariya imbere ariko nibwo nyigera muri karitsiye. Aha. Nago nda hasobanukirwa neza na hariya kwa Pasteur Impanda. Eh? Eh. Kwa? Kwa Pasteur Impanda. Kwa Pasteur Impanda ni uwa? Yego.